Nshuti bakunzi bacu, bakunzi ba Superstars TV Show, abakunzi b'amateka, mwiriweho, nizere ko mwirirwanye amahoro. Nkomeza kubifuriza gukomeza kugira iminsi mikuru myiza no gukomeza gusoza umwaka amahoro. Uyu mwanya rero ngiye kubagezaho amwe mu mateka y'ahitwa ku cya Rudahigwa. Nk'uko Superstar TV Show ikomeza kubakusanyiriza amateka y'ahantu hatandukanye hafite amateka yihariye mu bihe byo hambere, yabegeranyije n'amateka yo ku cya Rudahigwa mu karere ka Nyagatare. Mu gushaka kumenya amateka yihariye yo ku cya Rudahigwa, inteko y'umuco yamaze isangiza amateka yakusanyijwe kuri aha hantu n'impamvu hashyizwe mu hantu ndangamateka. Ku cya Rudahigwa hahoze ari mu karere k'Umutara, hakaba haritiriwe ikiraro umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yari ahafite, yahororeragamo inka ku buryo bwa kijyambere. Ahahoze icyo kiraro ubu ni mu mudugudu wa Sheke, akagari ka Nsheke, umurenge wa Nyagatare, akarere ka Nyagatare, mu ntara y'Iburasirazuba. Hafi y'icyo kiraro niho ibiro by'akagari ka Nsheke byubatse, kandi ni nayo sambu hubatsemo. Nubwo cyasenywe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, ibisigasigi by'icyo kiraro birimo ibikuta bihagaze n'ibyuma byari bifashe igisenge cyacyo biracyagaragara aho cyari cyubatse. Amaze kwima ingoma, umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yagaragaje ishyaka ryo guharanira imibereho myiza y'Abanyarwanda bose, ariko imigambi ye igakomwa mu nkokora n'ubutegetsi bwa gikoloni. Guhera mu 1946, ariko cyane cyane nyuma y'1950 niho yatangiye gushyira mu bikorwa zimwe mu ngamba zikomeye yari afite. Uko abantu biyongeraga, amasambu yabaga mato, umwami atangira gushishikariza abantu korora inka nkeya ariko zitanga umukamo mwinshi. Guhera mu mwaka w'1949 yategetse ko inyambo ziva mu nzuri zaravirwagamo zikajyanwa mu Mutara, kuko ariho hari hakiri inzuri nini. Aho zaragirwaga arahatanga. Icyo gihe mu Mutara hajyanywe amashyo y'inyambo aturutse mu nzuri zayo zari hirya no hino mu gihugu, harimo Inyangamutsindo, Ingaju, Urugaga, Ingirikirwa, Ingeri n'izindi. Zigeze mu Mutara, inzuri z'izo nyambo zari Insheke, Barija, Gasinga ndetse n'i Kabare. Muri icyo gihe kandi Rudahigwa yashishikarizaga abaturage gutura heza kandi neza mu mazu ya kijyambere ndetse no kororera mu biraro. Ni muri urwo rwego yatangije umushinga w'icyitegererezo Intete hafi ya Kiramuruzi, ahakatira abantu amasambu angana. Abayatuyemo bubakirwa amazu ya kijyambere ndetse n'ibiraro bororeramo. Nyuma ya Ntete, umushinga nk'uwo yanawukoze i Rutare hakurya y'umugezi w'Umuvumba. Uretse gushishikariza rubanda korora no guhinga kijyambere, Rudahigwa ubwe yabahaye urugero. Arabanza yubaka ikiraro i Mututu, agishyiramo ingeri. Mu 1956 yubaka ikindi i Nyagatare ku musozi wa Nsheke, naho ahororera kijyambere. Umwami atangiye korora kijyambere yashatse guca inyambo amahembe ngo abe arizo yorora mu biraro. Abiru baramubuza, bamubwira ko byamukenya, ahubwo bamugira inama yo gushaka inkuku akaba arizo yorora atyo. Nguko uko yaguze inyankore, bazica amahembe azishyira mu biraro. Icyatumye ahitamo inyankore ngo ni uko zigira inkokora ngufi
n'umubyimba mwiza. Mu kiraro cy'insheke yashyizemo ibintu byose inka zikenera kugira ngo zibeho neza ku buryo uretse no kuharishiriza hari n'ibibumbiro zinyweramo. Zari zifite abashumba bo kuzahirira no kuzikenura, bayobowe n'abatahira barimo Kabagema, Bigaba na Ruhanamirindi. Amata y'izo nka za Rudahigwa n'ay'izindi bashakaga kuyagurisha yakusanyirizwaga ku ikaragiro ry'i Nyagatare. Abaturage bitaga ku litiro, agatunganywa akagurishwa ari inshyushyu, ikivuguto cyangwa amavuta. Icyakora nubwo hari Abanyamutara bari batangiye korora kijyambere babirebeye kuri Rudahigwa barimo Shefu Ryumugabe ndetse na Gatorwe wari igisonga i Nyagatare, hari abatunzi batabikozwaga ahubwo batangira kwigira i Bugande bakurikiye inzuri ngari. Inka Rudahigwa yari afite mu Mutara zaba izari mu kiraro, insheke cyangwa inyambo, zariwe mu gihe cy'imvururu zakurikiye itanga ry'umwami mu 1959. Abashumba bake nibo bashoboye guhungisha inyambo bari baragiye bazijyana muri Uganda. Ngayo amateka y'ahitwa ku cya Rudahigwa ahororerwaga inka z'umwami kandi akazorora mu buryo bwa kijyambere. Ngaho nimukomeze mugire ibihe byiza. Ciao ciao.